masengesho ngo niyo ya mbere yiruka cyane ni nayo ya mbere atembera ni nayo ya mbere atagira imipaka kankubwire nta ukandagira usenga masengesho agera kure cyane ngo atambuka ni inyenye ngo ni nayo yonyine azaho imana ituye imana ishimwe cyane amasengesho gutuza aho batabishaka masengesho kutambutsa aho batabishaka masengesho aragukuza bari bazi kutazakura Masengesho tumubyara baravuze kuzapfuta byaye. Amasengesho tumubaho baragenye imisi yo kubaho kwawe. Ndashimira Imana yadushireho umurongo mwiza. Jambo ntabwo rigaragara. Jambo ntirimenwa n'abantu ahubwo rimenwa n'Imana n'uwo yaribwiye. Niba ufite ijambo humura rizagutambutsa ahakomeye utari kuzitambutsa. Jambo rirarinda, jambo rirakomeza. Jambo ritumurama mara imyaka myinshi ufite ijambo. Jambo rigukura mu mazi. Bibiliya iravuga ngo nimuca mu mazi menshi ntabwo azabatembana. Nta kindi gituma amazi uyaremerera ni ijambo riri muri wowe. Jambo rirakuremereza amazi kugutembana bikanga. Yaravuze ngo kankwabwire nimuca no mu muriro ntimuzasha. Nta kindi kikugira brafu mu muriro usibye ijambo. Ijambo Dawidi yaravuze ngo naribiciye mu mutima. Nabitse ijambo ryawe Mana mu mutima kugira ngo ntagucumuraho. Petero avuga ngo nyamara rero dufite ijambo ryahanu ngo kandi rirushaho gukomera. Aravuga ngo muzaba mugize neza nimuryitaho ngo kuko nitabaza rimurikira ibirenge byanyu ngo kugeza ubwo inyenyeri yo mu ruturuturu zahagurukira mu mitima yanyu. Mana ishimwe cyane. Turabashuhuje aho muri hose abera b'Imana. Tubashuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Kuri uyu mwanya twifuje kubaganirizaho ijambo ry'Imana. Dusoma mu gitabo cya mbere cy'Abami ibice bitatu. Tuze gusoma duhereye ku murongo wa kane. Kumve uko ijambo ry'Imana ritubwira. Jambo riravuga ngo bukeye umwami ajya i Gibeyoni gutambirayo kuko ariho akanunga karusha gutundi icyubahiro kabaga. Nuko Salomo atambirayo ibitambo byoswa igihumbi. Salomo akiri i Gibeyoni Uwiteka mubonekera mu nzozi nijoro. Imana iramubaza iti nsaba icyo ushaka nkiguhe. Amen. Kadutaruke dusome n'umurongo wa cumi. Aravuga ngo maze ayo magambo anezeza Uwiteka kuko ariyo Salomo yamusabye Imana itugirire neza. Njyewe ugiye kubaganiriza iri jambo nitwa Ruhamanya Jean Claude. Hanyuma Imana ikabimpaye umugisha muri uyu mwanya wo kubaganiriza ijambo nise imbaraga z'amasengesho. Ndashaka kubaganiriza ku gusenga muri uyu mwanya kuko ndumva iri jambo ryagutse muri njyewe kubaganiriza umumaro w'amasengesho. Hanyuma dusomye ijambo rikomeye rivuga ngo bukeye umwami ajya i Gibeyoni arazamuka ku musozi ngo kuko ariho akanunga karushaga utundi icyubahiro kabaga. Bibiliya iravuze ngo Salomo atambirayo ibitambo byoswa igihumbi. Hanyuma amaze gutamba ngo aryamye asinziriye Imana iramusura iramubwira ngo nsaba icyo ushaka nkiguhe. Mana ishimwe. Mu by'ukuri mu masengesho mu maro wa mbere w'amasengesho niho tubonera Imana. Cya kabiri niho twumvira Imana. Cya gatatu niho tuvuganira n'Imana. Icya kane niho dusabira. Cya gatanu niho dusubirizwa. Mana ishimwe cyane. Mbibutse ko nta rwego na rumwe wageraho udakeneye Imana.
rijambo ndi buryibandeho cyane kuko dusomye umutwe w'amagambo uvuga ngo umwami Salomo ngo ajya Gibeyoni gutamba ubundi gutamba ni zimwe mu mvugo zigaragaza gusenga gutamba cyangwa gusaba cyangwa gusenga hanyuma ngo ahantu Salomo ngo niho habaga netuwaka yo gusenga ngo niho musozi wagiraga netuwaka cyane kurusha indi misozi ngo abera baboneraga huima mbibutse ko Salomo yari umwami twakwibaza ngo kubera iki umwami yagiye gusenga yarabuze iki cyambere mbibutse ko atari umwami urimo abyiga kuko yavukiye ibwami ise ni Dawidi Dawidi wari umwami ndetse ukunzwe cyane w'umunyembaraga Dawidi ngo yari umwami wakundwaga n'abaturage cyane ndetse ngo yari afite ibikombe byinshi harimo n'igikombe cyo gusenga mu by'ukuri Dawidi ngo yari umunyamasengesho w'icyitegererezo kuko Bibiliya ivuga ko ariho yahuriye n'Imana nagira ngo nkubwire ngo nta yindi rembo wakwicaramo ngo uhure n'Imana usibye irembo ryo gusenga irirembo ndarikurangiye irirembo niryo uzahuriramo n'Imana irirembo ribamo ubusobanuro bw'ibyakuyobeye irembo ryitwa gusenga niryo rembo nkurangiye nta rwego na rumwe wageraho udakeneye Imana Salomo uyu wavukaga ibwami ngo arasenga ajya ku musozi abahanga bavuga ko yamaze y'umwaka urenga ngo atamba ibitambo byoswa igihumbi byanteye kwibaza umwami asenga yasengera giki cyambere mbibutse ko yari afite ingabo cya kabiri yari afite icyubahiro cya gatatu nta nubwo yasengera intebe kuko yari ayicayeho ahubwo twakwibaza niki cyatumye Salomo asenga cyambere mbibutse cyatumye Salomo asenga nuko yarasimbuye se w'umunyamasengesho kandi w'umunyembaraga Dawidi yari umwami ukomeye ngo ni umwami isi yakundaga n'ijuru rigakunda ari ngo mu bantu bake bakoze ku mutima w'Imana ndagira ngo muri uyu mwaka ube mu bantu bake bakora ku mutima w'Imana iyo ukoze ibintu bikora ku mutima w'Imana n'Imana ikora ibintu bikora ku mutima wawe Imana ishimwe cyane ndafashijwe mfashijwe n'ijambo riva ngo Imana igukore ku mutima kora ibintu bikora ku mutima w'Imana n'Imana yiteguye gukora ibikora ku mutima wawe ngo ari mu bantu bake Imana yavuze ngo mbonye umuntu ufite umutima umeze nk'uko nshaka uyu mugabo witwa Dawidi ngo ari mu bantu basenze banezeza Imana Imana ifata umwanzuro wo gukora ku mutima we imuha ubwami cya kabiri cyateye Salomo gusenga ngo yari umwami muto mu bami babayeho ngo yari yimye ingoma ari umwami muto atinya kuyobora abantu bamurutaga bamurusha n'ubwenge ngo bituma azamuka ajya gusenga icya gatatu ngo ntabwo byari byemewe kwaba umwami bitewe naho yavukaga mbibutse ko yavukaga kwa Mukawuriya Batisheba uyu ngo ntabwo ari we mugore wari isezerano kandi mu muco w'Abayuda ngo ntabwo washobora gusimbura so ku ngoma ari umwami utavuka ku mugore w'isezerano mbibutse mu bintu amasengesho akora amasengesho azirura n'ibizira Imana ishimwe cyane ubundi urebye twaraziraga bitewe na kavukire zacu mivumo batuvumye zatwemereraga kuzira ariko ngo dupfukamye dusenze duhamagaye mu ijuru ijuru rifata imyanzuro yo gukuraho ibyaziraga ku buzima bwacu byo gukuraho ibyitwa ibyo tutare byagombaga kurenga amasengesho arabiturenza Imana ishimwe cyane ahurika nkwibutse ngo ako kukuhumeka nako gasura ni ibyaziraga Imana yakurengeje Imana ishimwe cyane icya kane Salomo ngo cyamuteye ubwoba ajya gusenga ni ikintu gikomeye cyane cyo kuba yaragiye kuyoborera muri bene se batabishaka kankubwire amasengesho agutuzaho batabishaka
masengesha kutambutsa abo batabishaka, masengesha aragukuza bari bazi kutazakura, masengesha tumubyara baravuze kuzapfuta byaye, amasengesha tumubaho baragenye iminsi yo kubaho kwawe. Ndashimira Imana yadushireho umurongo mwiza wo kuduha imibereho ibinyujije mu masengesho. Salomo ajya gusenga maraye igihe kinini ngo amasengesho ye Imana imutega amatwi. Hari ijambo rikomeye nigiye muri Bibiliya riva ngo murasenga ngo murasaba ntimuhabwe kuko musaba nabi. Akenshi turasenga ariko ntituramenya strategi yo gusenga. Gusenga neza no kwifuza neza nigiye wifuza ugatanga icyifuzo uhimana ariko kivanzemo inyungu y'Imana. Kikintu kangitindeho cyane gutanga icyifuzo ukifuza ariko ukifuza ibintu biri mu nyungu z'Imana. Abantu benshi barifuza, abantu benshi barasenga, abantu benshi barasaba ariko hagasubizwa bake. Kubera iki? Akenshi abantu barizirikana ariko iyo utanze icyifuzo kirimo kuzirikana Imana, Imana iratebuka ikacyumva vuba. Urugero, mugore witwa Hana yarasenze asenga igihe kinini, senga umwanya munini, asenga asaba umwana. Ariko uwo mwana Imana igategereza inyungu yayo iri mu mwana ari gusaba, Imana ntiyibone. Ariko ngo umunsi umwe ahura na Penina aramuseka aramubwira ngo nubwo usenga njyewe nkaba ntasenga, usa nk'usenga njye ngasubizwa kuko mbyara buri munsi ariko wowe umaze imyaka. Hana ngo arababara ajya ku musozi, niba yarafasha yitatu simbizi cyangwa yine, ariko icyonzi cyo yatindanye n'Imana. Arangije ngo abwira Imana ngo umpaye umwana nyemeza peni nako nanjye nabyara. Imana igiye muri depo y'abana isanga nta mwana wo kwemeza Penina ifitemo. Uwo munsi agenda adashubijwe, yongeye gusubirayo abwira Imana ngo basi uzamu umwana mwiza w'ikibongi munini w'inzobe. Imana ngo yitegereje icyifuzo cye iburamo inyungu zayo. Irangije ngo igiye muri depo y'abana ibona nta mwana ifite uhonye n'uko bayisabye, iramwihorera ngo ari ku munsi umwe ahindura isengesho. Ndagira ngo amasengesho umaze iminsi usenga, niba nta nyungu y'Imana irimo, nkugirira inama yo kuyahindura nonaha. Hindura isengesho, vanga inyungu zawe n'iz'Imana, urasubizwa. Arangije ngo asubirayo, senga ni umubabaro. Yewe ari mu bantu basenza y'uburyo bwose, yasenza y'ibimenyetso, asenga avuga, asenga nayo guceceka, sengera mu mazi, asengera mu musozi, asengera mu biti, ngo ibyo byose Imana ntiyabyitaho, ngo ariko igihe yahinduye icyerekezo akavanga igisubizo cye n'inyungu z'Imana, ngo nigihe yabwiye Imana ngo noneho ndahindukiye, umwana ngiye kugusaba agomba kuba ateye atya, Uwiteka mbabariye umunsi untegera amatwi. Arayibwira ngo umwana umpa ntabwo akiri uwo kunezeza Penina no guhima Penina, ntabwo akiri uwa wundi nagusabye umeze kwa kundi, ahubwo umwana ngusabye nzamugutura habe uwawe iminsi yose, zaba mu nzu yawe, azaba umutambyi azagukorera. Imana ngo yitegereje muri depo y'abana ibona irashaka gutanga abana bujuje ibihamya, bujuje kuba batambyi, bujuje kuba bahanuzi, bujuje kuba bavuga butumwa, bujuje kuba baririmbyi, bujuje karakteri zo kuyikorera. Irangije iramubwira ngo kare kose iyo usaba umwana uri mu nyungu zanjye ntabwo uba waratinze bingana utya. Imana ngo iramubwira ngo uhereye uyu munsi genda ubyare. Imana ishimwe ngo ararabyaye. Hanyuma Salomo ngo nayo imutega amatwi, iravuga iti kanumve kwaje kunsaba kwica abanzi be, kanumve kwaje kunsaba kwimura abarozi bamukikije, kanumve kwaje kumbwira ngo nice ba Adoniya, kanumve kwaje kumbwira ngo niwe ukeneye amafaranga menshi ku isi. Ngo Imana itegereje ko Salomo atanga ibyo byifuzo imuha umwanya, iramubwira ngo ngutegeye amatwi, nsaba icyo ushaka nkiguhe. Uyu mwanya saba icyo ushaka, Imana yiteguye kugutega amatwi. Arangije
atungura imana ngo ayihe icyifuzo kiyikora ku mutima arayibwira ngo uwiteka ntabwo ngusabye kwica abanzi banje nta nubwo ngusabye gutunga amafaranga menshi nta nubwo ngusabye kugira uburanga burenze ubw'abandi ahubwo icyo ngusabiye ni kimwe mbubwenge umubwenge butsindagiye umubwenge bugeze ku rugero mbasha gucira abantu bawe imanza ngo imana yumvamo inyungu yayo imwe yavuze ko ari abantu b'imana imana icyumva abantu b'imana bakwiriye gucirwa imanza zitabera imanza zujuje ubuziranenge iramubwira ngo nsabye neza akakanya ko ngutangarize ku ijuru ryishimye ibusabye ndabikoze nubwoba wari ufite bw'abakubanjirije mbugukuriye imbere mubabayeho n'abazabaho ntawe uzigera ahwana nawe haba mu bukungu haba mu bwenge haba mu byo wifuzaga reka nkubwire ndabizi ibyo ukeneye imana izi ibyo ukeneye yisaba icy'ingenzi kiyikora ku mutima n'ibyo utayisabye imana ni umubyeyi yiteguye kubikora haleluya ndanezerewe cyane nezejwe n'uko imana itegeye amatwi kumva ibyifuzo byacu kankwibira ibanga umwuka nagusange mwuka nakongorere mwuka nakugira inama usaba imana icyifuzo gishitura amaranga mutima y'imana imana ikagusubiza inezerewe natanga ingero nyinshi muri bibiliya ariko nifuje kuvuga kuri Salomo ngo yamaranye n'imana igihe kinini ngo atambira ibitambo arangije ngo amanukane ijambo amanukana n'inkoni yonyine ibintu kamivuge kumanukana ijambo akamanukana n'inkoni ijambo ntabwo rigaragara ijambo ntirimenwa n'abantu ahubwo rimenwa n'imana n'uwo yaribwiye niba ufite ijambo humura rizagutambutsa ahakomeye utari kuzitambutsa ijambo rirarinda ijambo rirakomeza ijambo ritumurama mara imyaka myinshi ufite ijambo ijambo rigukura mu mazi bibiliya iravuga ngo nimuca mu mazi menshi ntabwo azabatembana nta kindi gituma amazi uyaremerera ni ijambo riri muri wowe ijambo rirakuremereza amazi kugutembana bikanga yaravuze ngo kankwabwire nimuca no mu muriro ntimuzashya nta kindi kikugira burafu mu muriro usibye ijambo haleluya iyo ugeze mu bintu byose ufite ijambo ijambo rikugira barafu ugatambuka nimuhura n'amahanga menshi abateye ntazabatsinda kuko muzaba mufite ijambo niba hari icyo imana yavuganye nawe gikomeze ijambo niryo rikuru kandi ntirisaza imana ishimwe cyane ijambo rirategeka ntiritegekwa ijambo haleluya Mani shimwe ijambo Dawidi yaravuze ngo naribiciye mu mutima nabitse ijambo ryawe mana mu mutima kugira ngo ntagucumuraho Petero ava ngo nyamara rero dufite ijambo rya hanu ngo kandi rirushaho gukomera arava ngo muzaba mugize neza ni muryitaho ngo kuko nitabaza ari muri kiri birenge byanyu ngo kugeza ubwinyenyeri yo mu ruturuturu zahagurukira mu mitima yanyu Mani shimwe cyane Jambo Yohana ruvuga ngo mbere na mbere hariho jambo witinya jambo ryabayeho ririho rizakomeza kubaho ntiribora Yosefu yararigendanye hararigendana muri gereza hararigendana kwa Potifari rimugeze ibwami humura witega ubwoba nahuvuka utega ubwoba na kavukire yawe utega ubwoba n'imitego baguteze witega ubwoba n'imivumo bakuvuze jambo riri imbere yawe jambo rirakumurikira mu mwijima ugendana ijambo nta handi dukurira ijambo usibye mu gusenga niho dukura ijambo kindi nshaka gusorezaho jambo ngo ribasha kurenga amategeko bundi mbibutse ko nta kintu kiremeye nk'itegeko ariko ijambo rirenga itegeko Imana ishimwe ribasha guhindura imigambi y'abadayimoni ijambo mbibutse amategeko umwami yasinyiye umwami Ahasuwerusi ngo yasinye ko bapfa asinya ko birangira sinya ko abayuda rangije akora amatangazo aho umuyuda akorera arayamanika aho ku muganga barayamanika mu mayira mu marompo we baramanika baravuga ngo mu kwa 12 tariki 16 abayuda bagomba gupfa ngo ariko bigira inama
baravuga ngo iyo amasengesho abasha guhindura imigambi y'abadayimoni, masengesho abasha guhindura imigambi y'abazimu n'abazima bari, masengesho abasha guhindura ibyo abantu bagambiriye amasengesho arabirogoye, masengesho aragenda mu nama zigukorerwa zitari nziza, masengesho akaha kubera, masengesho ajyaha aba ahutari. Masengesho ngo niyo ya mbere yiruka cyane, ni nayo ya mbere atembera, ni nayo ya mbere atagira imipaka. Kankubwire nta ukandagira usenga, masengesho agera kure cyane ngo atambuka n'inyenyeri, ngo ni nayo yonyine azaho Imana ituye. Imana ishimwe cyane. Ngo umunsi umwe ngo baraganira, Esteri arababwira ngo kambibutse ibyabayobeye n'ibyananiranye mugane mu masengesho. Ngo bamaze iminsi itatu irangiye, Imana ishimwe. Ngo Imana ikora igitangaza, ihindura imigambi. Imana igihindura imigambi kubw'amasengesho. Ngo bagombaga gupfa tariki 13, ngo niwo munsi bahereweho ikuzo. Imana ibahe umugisha bene data. Ndashaka ngo dusenge umunsi aho wagombaga kugwa, humura amasengesho arahagaze, kandi niho ugiye guhabwa ikuzo. Nababwiraga ngo mugume mu masengesho, niho hari imbaraga zonyine zadukiza. Kadusengerera ijambo rihira mu mitima y'abaryumvishe mu izina rya Yesu. Amena. Turagushimye Mana. Tumenye yuko wadushiriyeho umurongo mugari wo kuvugana nawe. Nta handi twavuganira nawe usibye mu masengesho. Habwa icyubahiro Uwiteka. Ngiyo dusenze imigambi irahinduka mibi. Ahubwo hari ibindi uzana tutari twiteze bivuye mu masengesho. Reka izi imbaraga z'amasengesho zikorane natwe. Reka zigendane natwe. Kazirarane natwe. Aho tugenda hose, tugenda turi kumwe n'imbaraga z'amasengesho. Izo mbaraga zibasha guhindura amategeko, nizo mbaraga dukeneye muri uyu mwanya. Imbaraga zahinduye itegeko rya Asuwerusi. Abayuda bagomba gupfa ahubwo bakabaho. Ayo masengesho turayubashe. Urakoze umuntu wese urambuye amaso areba mu ijuru. Umuntu wese uteze ibiganza uhaye agaciro amasengesho, abone gusubizwa nawe. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo waducunguye ku musaraba i Golgotha. Amen. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu.